السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم الدين وبعد. Reka twongere dushime Allah subhanahu wa ta'ala, dusaba Allah subhanahu wa ta'ala yuko amahoro n'imbabazi bye yagumya kubihundagaza ku ntumwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, we n'abiwe n'abasangirangendo biwe n'abamukurikiye n'abazagumya kumukurikira no kumukurikiza kuzageza mu buzima bwabo bwa nyuma. Bavandimwe Bayisilamu, dukomeje amasomo yacu mu gitabo Bulughu Sa'adati min Adillati Tawhid al-Ibadati, igitabo cyanditswe na Sheikh Salah ibn Muhammad al-Budayri, ni imamu na khatibu ku musigiti w'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, aho yakusanyije amahadithi agaruka kuri tawhid. Igitabo cye agiha izina ry'uburyo umuntu kuba yagera ku gukiranuka ashingiye ku kumenya izi hadithi zivuga kuri tawhid, n'uburyo umuntu yagandukira Allah subhanahu wa ta'ala we wenyine atamubangikanyije n'icyo ari cyo cyose. Alhamdulillah, tugeze kuri hadisi ya 26 mu muryango w'ibyiza, umuryango yise babu izami hasanati tawhid, umuryango yise yuko ibyiza bya tawhid ngo birahambaye kurusha ibyiza ku bindi bikorwa ibyo ari byo byose. Yatubwiyeho hadisi nziza rero ya 26 tugiye kurebera hamwe insha Allah ta'ala, dusaba Allah subhanahu wa ta'ala kugumya kudusigasira no kuduhereza umwanya wo kwigishanya no kutwakirira ibyo twigishanya, akaturinda gutatana, akaturinda guhugishwa n'isi, akaturinda kurebera ibintu mu ndoro atishimiye. Muri iyi minsi turimo turabona abantu buri wese ari kuvuga ibye, buri wese ari kuzana ibye, abantu bari kwiremamo udukundi, abantu bari gusesengura ibintu, abantu bari mu bintu ubona ko bitakagombye na gato. Buri wese n'ikundi rye n'uburyo asobanura, buri wese n'ikundi rye n'uburyo asobanura n'uko abishaka n'uko abibona, ariko wajya kureba ubwo busesenguzi ubugamije Allah n'intumwa ye ukabibura. Tugeze mu bihe rero abuyisilamu n'abiyitirira iby'ubuyisilamu, umuntu natagenzura neza ngo amenye ninde uhangayikishijwe na Allah subhanahu wa ta'ala kumenyekana no kugaragizwa we wenyine ari byo tawhid, noneho n'umuntu akamenya uhangayikishijwe na sunna z'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, uko abantu bazimenya bakanazitaho birinda ibihimbano na shirki. Umuntu natashakira aho ngaho ibindi byose abantu barimo by'amanalize, byo kurwanira ibyo bashaka, byo kurwanira ibiki, abantu babitesha agaciro. Umuyisilamu mwiza narebera aho ngaho. Ubundi tuzagira igihe turebe ko hari icyo twazasobanurira abayisilamu, ariko icy'ingenzi ni umuyisilamu kwibona ko ubuzima bwe bwa buri munsi, amanywa ye n'ijoro rye, ko icyo ari guharanira ari ukwishimirwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ari ukumva ibya Allah subhanahu wa ta'ala, ari ukumva iby'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ibindi akabishira ku ruhande,
akabyinjiramo ibyo ngibyo cyane cyane, akabisobanurirwa cyane, akamenya agaciro kabyo cyane, naho ibindi ari gutakaza umwanya we w'ubusa. Ibyo abantu bazaza babyivurugutemo, bakora ibyo bakora n'iki n'iki, ariko bizarangira iteka ryose abantu bari mu gihombo igihe batazaharanira kwishimirwa no gukorera Allah subhanahu wa ta'ala nta zindi nyungu, hamwe no guharanira kuvuganira sunna z'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nta zindi nyungu. Naam. Hadisi ya 26. عن جابر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: أفضل الذكر لا إله إلا الله، وأفضل الدعاء الحمد لله، أخرجه الترمذي وابن ماجه. نعم. إن حديث turebeye hamwe, hadisi ifite ubusobanuro bwiza cyane, hadisi iryoheye amatwi ku muntu waza kuyumvana ubushishozi, akayumvana umutima utuje, akayumvana umutima utekereza kuri Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisi ya Jabir, taban hadisi Sheikh yatoranyije, hari igihe tutibanda kureba no kwinjira muri isnadi cyane, kuko hadisi zose yagerageje gukusanya ni hadisi ziba zifite ubusobanuro bwa nyabwo kandi buri sahih. Nubwo se muri isnad ushobora gusanga abamenyi wenda hari icyo baba baravuze kuri isnad, ariko ni hadisi ugiye kureba ziba zemewe, ziri ku rwego nibura rwa hasan, kuko hari izindi nyinshi ziba zigiye gusa zikazunganira ziri sahihi. Jabir ibn Abdullah turamugeraho mu kanya nawe tumusobanure, kuko nkuko tubizi aba basangirangendo b'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, iyo tubagezeho tutarigeze tubavuga ahambere, hari igihe tubagarukaho kugira ngo twumve ibyabo, turusheho kubakunda, turusheho gusaba Allah subhanahu wa ta'ala akabishimira, turusheho natwe tubishoboye kuba twakwisananisha nabo ku bwitange bw'abaranze mu kwitangira idini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jabir ibn Abdullah turamugarukaho turebe ibyiza bye inshallah ta'ala. Allah mwishimire. Qala, yaravuze ati: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu, numvishe intumwa ya Allah, intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ari kuvuga ati, ngo afdalu dhikri la ilaha illa Allah, ngo mu by'ukuri ijambo umuntu yakoresha ari gusingiza Allah, ari kwibuka Allah, ari kuvuga ibigwi Allah subhanahu wa ta'ala, ni ugukoresha ijambo la ilaha illa Allah. Yani kuvuga cyane ijambo ko nta yindi mana ikwiye gusengwa by'ukuri usibye Allah subhanahu wa ta'ala, ngo niyo zikiri nziza. Aha turahagaruka tuhasengure mu kanya turebe inyungu zirimo ahangaha. Ngo afdalu du'a, ngo n'ubusabe bwiza, gusaba Imana uyisaba, ngo ubusabe bwiza, ijambo ryiza umuntu yakoresha ari gusaba Allah subhanahu wa ta'ala, ni ukuvuga ngo alhamdulillah, ni ukuvuga yuko amashimwe no guhimbazwa ko ari ibya Allah subhanahu wa ta'ala. Mu kanya turareba ese ko tuzi ko iduwa ari ugusaba, ni kuki iri jambo alhamdulillah ari ryo ryaba ubusabe bwiza kurusha ubundi, kandi nta kintu umuntu asabyemo. Ibyo byose rero abanyeslam byo tuvuga ko abantu bakeneye kwiga, abantu bakeneye gusobanurirwa, abantu bakeneye kumva ilmu, abantu bireba mu bintu
yani barinanije mu mitwe, bakeneye ibintu byo kubasetsa, bikeneye ibintu bimeze nk'amakomedi, abandi bari mu gusesengura, abandi barimo bararwanira sinzi ibyo barwanira, ubuyobozi n'ibyubahiro n'ibiki, ariko abantu bakeneye gusobanurirwa Allah subhanahu wa ta'ala, abantu bakeneye kumenya imana yabo, abantu bakeneye kwiga imana bakayimenya mu buryo bwa nyabwo bwinjiyemo indani, bamenya iby'imana ishaka n'ibyo idashaka, biyegereza imana cyane. Ariko abantu murabona muri iyi minsi abantu bari mu dukundi, abantu bari kuvuga, abandi bakavuga, abandi barahangayitse, abandi la. Igihe icyo ari cyo cyose abantu bazihunza ibya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala azabateza ibigeragezo mu buzima bwabo no mu idini yabo. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Allah yerekanye yuko abantu birengagiza urwibutso rwa Allah subhanahu wa ta'ala, bakirengagiza inzira ya Allah subhanahu wa ta'ala, byanze bikunze imibereho yabo n'ubuzima bwabo biba ubuzima bw'inzitane, biba ubuzima bw'inzitane. Allah buturinde rero, aduhe kumwegera no kumukunda kugira ngo adukure muri ubwo buzima bw'inzitane. Ibi rero nta handi wabibona usibye mu kwiga, nta handi wabibona usibye mu kumva inyigisho n'amasomo dukomora kuri Allah subhanahu wa ta'ala no ku ntumwa ye, twitonze kandi twarabigize umwuga, kandi ari byo bituraje inshinga kurusha ikindi icyo ari cyo cyose. Alhamdulillah. Bavandimwe b'Islam, dusubiye inyuma ho gatoya, umusahaba ndamuvuga nyuma, reka manze mvuge faida z'aya magambo abiri. Hadisi ya Jabir turamugarukaho mu kanya, ati numvishe intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ivuga iti afdalu dhikri la ilaha illa Allah, ngo ugusingiza Allah kwiza mu magambo umuntu yakoresha ni ukoresha ijambo la ilaha illa Allah. Ma maana hadha? Kubera iki ijambo la ilaha illa Allah ari ryo ryiza kurusha ayandi magambo? Mbere yuko ngera aha ngaha cyangwa se ninjiramo cyane, ndakeka turi kwibuka ya hadisi yindi aho intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagaragaje yuko ngo afdalul kalam arba', afdalul kalam arba', mu by'ukuri amagambo meza umuntu yakoresha ari gusingiza Allah subhanahu wa ta'ala ngo ni amagambo ane, ni interuro enye. Yavuzemo subhanallah, avugamo alhamdulillah, avugamo Allahu akbar, anavugamo la ilaha illa Allah. Iyi hadisi ivuga ngo amagambo meza ni amagambo ane, nituyihuza n'iyi ngiyi turasanga ko muri aya magambo ane iryiza kurusha ayandi tugiye kuyapanga ni la ilaha illa Allah. Ibi nabyo bikanashimangirwa na ya hadisi aho intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagaragazaga yuko afdalu du'a yawm Arafa, ngo ubusabe bwiza ni ubusabe busabwe ku munsi wa Arafa. Intumwa y'Imana yongeyeho iravuga iti wa afdal ma qultu ana wa nabiyuna min qabli, ngo ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu al-mulk wa lahu al-hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ariko yahereye kuri la ilaha illa Allah. Aha naho turebeye kuri hadisi turabona ko intumwa y'Imana yavuze ngo afdal ma qultu ana wa nabiyuna min qabli, ngijambo ryiza navuze mu magambo yo gusingiza Imana no kuyisenga ni ijambo la ilaha illa Allah, ugakomeza wahdahu la sharika lah, lahu al-mulk wa lahu al-hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ariko ijambo la ilaha illa Allah ryo ryabanje. Ubwo rero biragaragaza yuko iri jambo la ilaha illa Allah ari ryo rihambaye
kurusha andi magambo umuntu yakoresha ari gusingiza Allah subhanahu wa ta'ala. Al-mazid min al-faida, kugira ngo twongere ifaida kuri bingibi, hano gihe abantu muri iminsi kubera kunanirwa cyane baba bakeneye kubasobanurira, ukongera ukabasobanurira. Reka no twinjire mu busobanuro. Ni kubera iki iri jambo rirenza ariya yose? Ijambo turarizi, tuzi ubuhambare bwaryo, alhamdulillah, tuzi agaciro karyo, ugiye no kwigisha ku byaryo wazigisha imyaka yawe yose. Ariko noneho mu ncamake umuntu ashobora kwibaza, ariko kubera iki ruta andi magambo? Reka dufatire kwanza kuri aya magambo ane. Hari na risala ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi yise al-baqiyatu salihat cyangwa se al-baqiyatu salihat, agaragaza aya magambo ane ubuhambare bwayo ko ariyo zo dhikri zihambaye. Ndavuga subhanallah na alhamdulillah na Allahu akbar na la ilaha illa Allah. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah hari risala, hari agatabo gatoya afite agaruka kuri aya magambo. Reka duhere kuri subhanallah. Iyo tuvuze ngo subhanallah tuba tuvuze ngo iki? Iyo tuvuze subhanallah turi gushaka turebe la ilaha illallah nayo irayaruta. Kubera iki yaruta? Iyo tuvuze subhanallah tuba tuvuze ngo ubutagatifu nubwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dusobanuye tukagenekereza, kuko iyo sobanura ikintu buriya uba watiye andi magambo, hari igihe umwimerere rimwe na rimwe ushobora kuwubura. Ariko kugira ngo bisobanuke, subhanallah ni ugusingiza Allah ugaragaza yuko annahu munazzahu an naqais kulliha, yuko Allah subhanahu wa ta'ala ari kure y'icyitwa inenge icyo ari cyo cyose. Uriya uvuga subhanallah nibyo uri gushimangira, uvuga ati Allah arahambaye, ubuhambare nubwe, ubutagatifu nubwe, kuko nta nenge nimwe uko yabimeze uko ariko kose yamugeraho cyangwa se yamukoraho subhanahu wa ta'ala. Ubwo niyo mpamvu kuvuga subhanallah nicyo buri uri gushimangira, yuko ubutagatifu nubwe uko nta nenge yagira. Ugashimangira ahangaha k'ibindi byose bifite inenge, ibindi byose byigira ibitangaza byose hari inenge bifite. Udafite inenge numwe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Burya uvuga subhanallah mu iswala, yana hari ijambo rikora hose, nicyo ngicyo uri gushimangira. Ikibazo dufite bavandimwe Islam ni ikihe? Iyo twiga nk'aya masomo nk'aya ngaya turimo rayumva ubuhambare bwayo, usanga indimi zacu, niyo mpamvu twiga, niyo mpamvu twigishanya, niyo mpamvu tugomba guterana ingabo mu bitugu kugira ngo dukumye twigishanya. Uzasanga indimi zacu ziba zivuga aya magambo, ariko imitima yacu n'ubwonko bwacu butari kuzana icyari kigamijwe muri aya magambo. Kuyavuga gusa utari kuzana ubusobanuro bwayo, ntabwo buri ubuhambare bwayo buri kubyinjiza muri weho cyane. Dusabe Allah subhanahu wa ta'ala adushire mu bashakisha ubumenyi, bagatanga ubumenyi baba bafite, bukagera ku bandi kandi bukagira akamaro kugira ngo azabiduhe mbere yawmul qiyamah. Ndakeka turi kumvikana. Iyo uvuga subhanallah ubugaragaza yuko Allah niwe utagira inenge, Allah niwe utagira inenge. Uri hari ibintu bajya bavuga ngo umwana ngo ni umuziranenge ariko ku rundi ruhande ugasanga wenda hari imana baba bashaka kuvuga wenda ko atarakora ibyaha n'iki, ariko inenge cyangwa se ubusembwa cyangwa se kuba umuntu yajya hasi, ibisingizo byo hasi, n'umwana we yaba bifite. Kuko niyo aterurwa si agahekwa akaba yasonza akarira, ubwo numva hari inenge afite. Ubwo nagiraga tuzamure ziriya maana, buriya busobanuro tuvuga ngo Allah ngo ni umuziranenge, tuvuga ngo Allah nta nenge agira. Niyo mpamvu tushaka kwinjira kuri la ilaha illallah, turahagera mu kanya. Ubona cyo ngicyo cyasobanutse, buri kiremwa cyose gifite inenge,
buri kiremwa cyose cyaremwe na Allah subhanahu wa ta'ala gifite inenge. Utagira inenge numwe ni Allah jala jalaluhu. Bisobanuro bya subhanallah turabibonye, ama aya ni menshi. Ari ama aya avuga yusabbihu lillahi, sabbaha lillahi, subhanallahi, subhanaka allahumma. Ibyo byose tubivuga kuri Allah. Subuhun qudusun, iyo tubivuga kuri Allah tuba dushimangira yuko nta nenge, niyo mpamvu ahambaye. Iyo tuvuze ngo rya jambo turi gushaka twagarutseho yuko ngo ubusabe bwiza, handa hagaruka mu kanya, ngo ubusabe bwiza ngo ni alhamdulillah. Ijambo alhamdulillah bisobanuye ngo ugushimwa cyangwa se amashimwe cyangwa se guhimbazwa ni ibya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuki Allah shimwa, kuki Allah ahimbazwa we wenyine? Li'annahu mutasif bil kamali kulli. Impamvu ahimbazwa akanashimwa we wenyine nuko ukuzura niwe wenyine wuzuye. Ibindi byose hari icyo bibura, ntabwo byuzuye. Ibindi byose uko ubibona hari icyo bibura, bihora bisabiriza, bihora bimukeneye Allah, bihora biri gushaka inkunga, bihora bihangayitse, bihora ko ntibiremwa nyine. Uko ubibona byigira uko ariko kose ntabwo byuzuye. Niyo mbona bidwara, niyo mpamvu bipfa, niyo mpamvu bisinzira bigatakaza ubwonko, bigatakaza ubwenge, niyo mpamvu bisonza, bigashaka icyo kurya bikavuga ati ntacyo mwansayidiza. Niyo mpamvu bijya mu bwiherero bikarangiza ibibazo byabyo. Ibyo byose byerekana ko ntabwo byuzuye. Nayo mpamvu iyo turi kuvuga aya magambo turi kuganisha kuri la ilaha illallah, impamvu nta yindi mana ikwiye gusengwa yonyine, turasanga iriya jambo la ilaha illallah ribumbatiye ibi byose. Bose turabigeraho mu kanya. Iyo wiga ibi bintu bikeneye gusobanukirwa niyihe mpamvu uvuga iri jambo alhamdulillah, niyihe mpamvu uvuga subhanallah. Twabonye ko impamvu tuvuga alhamdulillah nuko Allah niwe wenyine wuzuye, arashimwa rero kuri icyo ngicyo. Iyo tuvuga ngo aruzuye ntacyo wamuburana Allah subhanahu wa ta'ala. Ibindi byose hari icyo wabishakaho ntukibone kubera ko ntabwo byuzuye, nabyo hari icyo bikeneye. Nabyo hari icyo bikeneye. Ubwo rero tumaze kumenya neza yuko Allah subhanahu wa ta'ala ari we wuzuye, mutasifu bil kamali kulli, turamuhimbaza rero, turamushima, tumuvuga ibigwi sana. Ibindi byose ntabwo bihabwa kino kintu. Turavuga ngo alhamdulillah, ntabwo byemewe kuvuga ngo alhamdulillah li fulani. Ntabwo byemewe gushima umuntu ukoresha ijambo hamd, ushima umuntu, kuko iyi ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala we wenyine, kubera ko aruzuye ntacyabura. Ibindi byose bifite byinshi bibura, ntabwo byuzuye uko byakwigira ibitangaza gute. Ahangaha hinjiyemo alhamdulillah. Allahu akbar Israel. Allahu akbar, impamvu tuvanga Imana ngo niyo nkuru nuko iyo tumaze kureba tugasanga Allah adafite inenge kuri subhanallah, tukareba tugasanga Allah subhanahu wa ta'ala yuzuye ntacyabura, tukamuha yamashimwe, tukamusingiza, tumushimira cyane. Allahu akbar iza igaragaza noneho ufite bino bintu uko ari bibiri nta wamujya hejuru, ni uri hejuru icyo ari cyo cyose. Noneho tukemeza yuko laisa hunak man yatasifu bil azama wal kibriya illa huwa. Tugasanga nta kiremwa na kimwe cyagira isifa y'ubuhambare cyangwa se isifa yo gukura no kujya hejuru icyo ari cyo cyose usibye we subhanahu wa ta'ala. Niwe wenyine, niba nta nenga afite akaba yuzuye,
ubwo ni uri hejuru icyo ari cyo cyose. Allahu akbar ni ahangaha bigaragarira biba byaturutse. ubwo twamaze kubona impamvu ya subhanallah, tubonye impamvu ya alhamdulillah, tubonye impamvu ya Allahu akbar. Bino byose bitubifata ko ari bitatu rero dusanze Allah nta nenge, subhanallah, dusanze Allah yuzuye ntacyabura, alhamdulillah dusanze Allah ariwe ufite ubuhambare noneho n'ubushobozi bwose. Allahu akbar. Niba rero ari gutya ameze subhanahu wa ta'ala, niba ibyo ngibyo ari byo bimuranga subhanahu wa ta'ala, ما دام هو على هذه الصفات فهو الذي يستحق العبادة وحده. tukavuga ngo وحده لا شريك له, tukavuga ngo لا إله إلا الله. uwo nguwo rero niwo ugomba gusengwa. Iyo ngiyo niyo mana y'ukuri, izindi ni iz'ibinyoma. Iyo tumaze gusanga biba bintu kuri bimeze, nibwo dushimangira tukubona ziriya sifa karize, turavuga duti rero reka twemeze kari we ugomba gusengwa wenyine, atabanyikangwa n'icyo ari cyo cyose, ariho havuye la ilaha illa Allah. ndakeka umuntu wakurikiranye iri somo ahangaha tumuzana muri aya magambo ane tukayakuramo ubuhambare bw'iri jambo rimwe, asobanukiwe impamvu. ubwo ufite ziriya sifa twabonye hariya hambere, uwo nguwo niyo witwa Allah, iyo niyo mana, kuko ibindi byose turasanga bifite ikinyuranyo y'ibyo twavugaga. ubwo rero turamusenga, tumwibambarikeho ari umwe, tumwubamire, tutamubangikanya n'icyari cyo cyose. Bavandimwe Islam rero kuri ijambo nakavuze byinshi, ariko ibingibi wenda kugira ngo umwanya tubone n'ibindi dusobanura byumvikane. ariko noneho iri jambo abantu bakunda kurivuga, iri jambo twabonye ko rihambaye. Imana iravuze ngo niyo afdalu dhikr. twumvisha impamvu ariyo afdalu dhikr, nuko ari ikusanya noneho uwuje biriya atagira inenge, wuzuye ubuhambare bwe buri hejuru, nasengwe wenyine. noneho tukavuga ririya jambo tugaragaza ko ari ugomba gusengwa mu kuri kw'ibindi bitasengwa, kubera ko byose byujuje inenge. ibyo babaza, ibyo batekereza, ibyavutse, iby'iki byose byuje iki inenge, ntabwo byasengwa. Bavandimwe Islam, iri jambo urivuga dukunda kurivuga cyane, ariko tujye turivuga turi no gusobanukirwa biriya bisobanuro, turivuga turi gusobanukirwa biriya bisobanuro, tunarivuga turi gushimira Allah kutuyobora kw'abayisilamu. kuko uno munsi iyo urivuga, tekereza, ibuka abari gusenga abantu, bari gusenga ibiti, bari gusenga ibyo babaje, abari gusenga ibumbe bya Bikira Mariya, ibinyagirwa n'imvura, byakozwe mu sima, byakozwe muri plastike, abasenga izuba, abasenga inka, abasenga amapusi, abasenga ibitsina by'abagabo n'iby'abagore, abasenga amazi, abasenga ibimera, abasenga intumwa n'abahanuzi, abasenga abamarayika, abasenga ibiki. ibi byose bivuga rino jambo woshimira Allah subhanahu wa ta'ala kuba kwanza atarakujyanye muri bari abahindu, ababudha, abaki, bose basenga inka, basenga ibiki byose, Allah subhanahu wa ta'ala yarabagukijije. abasenga amarimbi, basenga abantu bapfuye, bose Allah subhanahu wa ta'ala yakoze iki? yarabagukijije. noneho weho uri kumugandukira, umuhimbaza ari umwe, fata akanya ururimi rwawe ntirukagire ubura kuba ruri kuvuga iri jambo, ko hari benshi bimwe aya mahirwe. ibi kandi nubivuga bijyanane no kuba uzi neza yuko asengwa ari umwe, kubera ko niwe wakuremye, ntacyakuremye. asengwe ari umwe mu kuri, kubera ko nuguha amafunguro, ntabaguha amafunguro ubundi usibye we. asengwe ari umwe mu kuri, kubera ko ejo nuzakurokora nugera mu mva, nuzakurokora yawmul qiyama. asengwa ari umwe mu kuri, kubera ko niwe ukurinze, niwe uguhishiye. ubundi ugenda ngenda turi inenge, ariko niwe uduhishira. asengwa ari umwe mu kuri, kubera ko ari udukiza abanzi batwifuriza ibibi n'ibizazane.
asengwa ari umwe mu kuri, kubera ko iyo tugiye n'utugezayo amahoro asengwa ari umwe mu kuri, kubera ko niwe wenyine uturindira akatuvura igihe twarwaye. Asengwa ari umwe mu kuri, kubera ko niwe ejo yo muri kiyama uzatugirira impuhwe. Ibi byose ukabizana ubona ko nta wundi ugashimangira yuko rero asengwe ari umwe mu kuri. Nyamara kugira abantu ati twebwe abayisilamu iyo dusenga ntabwo tujya mu bintu duhimbaza Imana Allah subhanahu wa ta'ala cyane. Nta n'abantu bahimbaza Imana h'abayisilamu, ariko ntabwo twe turirimba byo kuririmba biriya by'abandi baririmba mu nsengero n'ahandi n'imiziki n'ibindi. Ko twebwe ntabwo dukeneye gukoresha ama emosiyo cyane aribyo abanaswara baguyemo, ahubwo twe dukoresha ubwenge cyane. Kuburi hari umuntu ugira mu kiliziya agiye kumva gusa kariya iriya njyana gusa tu kugira ngo aruhuke, ibyo birimo indani bari kubimubwira gusa yumve iriya njyana bikorane n'ubwonko n'iki basi atahe, kubera ko afite stress, afite bicyoya. Twebwe dukoresha ubwenge, ntabwo twemera kujyanwa n'iki n'amasantima, ko santima zishobora kujyana ubwenge bugakora iki bukagabanyuka. Ibi rero iyo umuntu abizi akabizirikana akabyitaho, byanze bikunze bari kumwe n'Imana iyo yakoresheje ubwenge cyane kuri ikintu, none ijambo akarivuga cyane. Iyo kandi avuga iri jambo ngo la ilaha illallah, abanyuranya abapingana n'ibindi byakwifuza gusengwa, agaragaza ko bifite inenge ntibisengwe, agaragaza ko ari ibiremwa ntibisengwe, agaragaza yuko ntacyo byamukorera ngo bimurokore ntibisengwe, ahubwo usengwa ni wa wundi twabonye ufite biriya bisingizo byuzuye bidafite inenge. Bano Islamu rero iyi niyo la ilaha illallah. Iri jambo riri impamvu ryawe afdalu dhikr, niyo mpamvu ariyo dhikri iri hejuru. Ushaka gusingiza Allah subhanahu wa ta'ala no kumuvuga cyane, ukarivuga cyane, uba uri ukoresha afdalu dhikr. Noneho igice cya kabiri, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam yavuze yuko ngo wa afdalu du'a, ngo busabe bwiza no kuvuga alhamdulillah. Twavuze duti ijambo kuvuga ngo alhamdulillah, amashimwe n'ibisingizo byiza ni ibya Allah, harimo gusaba. None se gute ngo busabe bwiza? Turagusubiza ngo ad-du'a naw'an. Idua irimo ibice bibiri, cyangwa se ad-du'a ala naw'ayn. Idua irimo ibice bibiri. Rero tuvuga ngo gusaba harimo ibice bibiri, harimo ad-du'a at-talab wa mas'ala wa dhikr al-haja. Harimo idua bita idua yo gusaba ibyo umuntu akeneye no kuvuga ibibazo bye ngo bikemuzwe. Mana nkeneye guca na guca, ndagusaba umpereze urubyaro rwiza nararubuze, ndagusaba umpereze gukira ndarwaye, ndagusaba umpereze ubukire ndakennye, ndagusaba unkurireho ibizazane gucya ndabifite, ndagusaba. Ubu busabe nibwo bwitwa talab wa mas'ala wa dhikr al-haj. Reka bikumvikana ibingi birazo. Sasa hari indi dua, niyo mpamvu uzasanga ni iswala buriya bayita idua. Hari uburyo bwa kabiri ni idua bwitwa atamjid wa thana wa dhikrullahi azza wa jal, bwo guhimbaza Imana no gushimira Imana no gusingiza Imana no kuvuga ibigwi Imana. Buriya nayo ni idua. Buriya ibada zose dukora ni amadua, ni idua tuba turi gusaba. Umuntu yafunze buriya bari gusaba idua. Umuntu yafunze yirije bari gusaba idua, ari guhimbaza Imana mu gushira mu bikorwa ibyo Imana yamutegetse. Ubwo Imana irahambaye, nta wundi wabikorera. Buriya nayo ni idua. Noneho muri aya madua ari nayo bita dua ul-ibada, muri aya madua yo gukora ibada hashingiwe ku mvugo, ijambo alhamdulillah risobanuye guhimbaza Allah subhanahu wa ta'ala no gushimira Allah subhanahu wa ta'ala, niryo ryiza. Kubera iki? Abandi b'Islam twabonye yuko hari amadua menshi tugeze kubivuga. Uzabona Allah subhanahu wa ta'ala cyangwa se intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, hari amadua yasabwaga
umuntu ntahita asaba Allah direct, ahubwo akabanza kumuhimbaza Allah subhanahu wa ta'ala, akabanza gusingiza Allah subhanahu wa ta'ala, kandi ari gusoma iduha. Umuntu akaba ari mu bizazane, aho kugira ngo avuge ngo ya Allah ndakora ibintu bizazane, ya Allah mvana muri ibintu bizazane, akavuga ati la ilaha illallah cyane, akavuga alhamdulillah cyane, akavuga subhanallah cyane. Kubera ko vanwe Islam, umuntu himbaza Allah subhanahu wa ta'ala ku kintu runaka ashaka, Allah akimuha inshuro zirenze. Ko ku mutima bari kucyereka Allah, ariko ku rurimi akavuga ubuhambare bwa Allah cyane, noneho Allah akaba ari kukireba. Uyu muntu ntabwo yagize ubusambo vuga mana mvane muri ibi, mana mpereza ibi, ahubwo ari kuvuga Allah, kuko Allah akunda umugaragu igihe cyari cyose ari kumuvuga ibigwi. Allah subhanahu wa ta'ala akunda umugaragu igihe cyari cyose ari kumuhimbaza kurusha wa mugaragu wa mujya imbere agiye kumubwira. Nabyo Allah subhanahu wa ta'ala arabikunda, ariko ntabwo abikunda nka wundi uri kumuhimbaza. Binakeka biri kumvikana. Iyo uvuze ngo alhamdulillah, uri guhimbaza Allah ko ari we nyiri byiza bihambaye, ni nawe nyiri amashimwe yose. Kubera iki? Kubera ko uri kumushima, niyo mpamvu byabaye iduwa nziza, ala ma an'amahu alayka wa ala ghayrika. Uri kumuhimbaza no kuvuga ngo ubundi ni uburyo bw'umuntu gukora bino bintu ariko ari gutekereza. Iyo uvuze ngo alhamdulillah ugiye gusaba Allah, weho wamenye ubwenge, kuko kwanza uri kumushimira kubyo yaguhaye byinshi akanabiha n'abandi. Uri kumushimira ariko unazi ryabanga yuko umuntu ushaka kongererwa si ngombwa ngo atangira gusaba gusaba, ahubwo umuntu ushaka kongererwa arashimira. Wewe niba uri gushaka ibyiza byinshi byikubye inshuro nyinshi, ntabwo urajya hari uri gukora iki, uri muri ya Allah impa, ahubwo urinjira muri iyi nzira yo kuvuga ibigwi n'ubuhambare Allah gukubire. Allah yavuze ngo iki? Surati Ibrahim aya 7, la in shakartum la azidannakum. Ngo nimunshimira, nimumvuga ibigwi, nimumpimbaza kurusha icyo ari cyo cyose, dore ngiye kubongerera. Ahangaha rero bitandukane, walillahi mathalul a'la. Allah arahambaye, tutangaho urugero ku biremwa, ariko dufata urugero umuntu agiye kureba umuyobozi runaka, abantu babiri, perezida cyangwa se umuyobozi runaka yatumiye abantu babiri ngo baze bavuga ibibazo byabo. Bakikinjira, uwa mbere agahita atangira kuvuga ibigwi no kuvuga neza uriya mu perezida. Perezida uri umuntu mwiza, perezida uri umuntu umunyacyubahiro, perezida warakoze, perezida wakoze ibintu bihambaye. Undi nawe akinjira agatangira kuvuga ati perezida narinje ahangaha, abana banjye baradwaye, umugore wanjye dore inda sinzi ishobora kuvamo cyangwa ntivemo, bari kuvuga ngo ishobora kuzamuhitana. Perezida urabona akazu ko nakaruri, kandi perezida urabona ngewe nari mfite n'ibibazo nshaka kuzajya kwivuriza mu Buhindi. Wa wundi wa kabiri ari kuvuga ibigwi perezida wakoze ibintu bikomeye cyane, perezida ibyo wakoze turabireba, perezida ibitaro maze kubaka, perezida imihanda, ibiki n'ibiki. Buriya abantu ko ari babiri binjiye kwa perezida icyarimwe, umwe agatangira ari gusaba, ari kuvuga ibibazo bye, undi agatangira ari kuvuga ibigwi perezida, uwo perezida yaha ibihambaye byinshi, ni uriya wamuvugaga ibigwi, niyo atagira icyo asaba. Walillahi mathalul a'la. Tubihuje kugira umuntu agita byumva ko mashaka koze. Ni kubera iki alhamdulillah ariyo dua nziza kurusha izindi? Kuvuga Allah ibigwi n'ubuhambare kuki ariyo dua nziza kurusha izindi? Naam, wewe uburi gusaba Allah ariko utari kumusabisha ibitekerezo, ahubwo uri kumusabisha kuri kwicyo Allah subhanahu wa ta'ala aricyo, kuko arabikora. Weho ubusenga Imana mu bunyangamugayo, ubusenga Imana mu mutuzo, ubusenga Imana utekereza, bidakwiye ko uramubwira nawe ibibazo, aho kubanza. Niyo mpamvu twabonye ngo muri adab zo gusaba amadua ni umuntu kubanza kuvuga Allah subhanahu wa ta'ala iki ibigwi. Bavandimwe Islam, rero
ndakeka twakabivuzeho byinshi, adilla ni nyinshi z'ibi ngibi, ariko noneho uwasobanukirwa kino kintu yahita amenya ibyari byo. Reka nihuse, nari mvuze ifaida, reka nihuse noneho mvuge kuri Jabir ibn Abdullah ibn Haram. Uyu nguyu nawe tumusobanukirwe, ndavuga nari mfite amakuru yanakusanyije mu bitabo menshi, ariko ndavuga ndi kubicagaguramo kugira ngo tuzaza gutwara umwanya wanyu. Jabir ibn Abdullah ibn Haram ni Abu Abdullah cyangwa se Abu Abdullah, niko bamwitiriraga Abdullah umwana we, abandi bakavuga ko bamwitiriraga Abdurrahman bakamwita Abu Abdurrahman, abandi bakavuga yuko bamwitiriraga Muhammad bakamwita Abu Muhammad. Abo bose bari abana be. Ni Jabir ibn Abdullah ibn Amr ibn Haram ibn Tha'laba السلمي الخزرجي الأنصاري رضي الله عنه. nawe ari mu bantu bahehe, yari mu bantu b'i Madina, umusangirangendo w'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wagiye ku rugamba cyangwa se ku ngamba, shahida al-mashahida kullaha walam yashhad badran wala uhudan kama jaa anhu fi sahih Muslim يقول لم أشهد بدر ولا أحدا منعني أبي. ingamba zose n'Imana Muhammad sallallahu yarwanye yari kumwe na Jabir, usibye urugamba rwa Uhud hamwe na Badri, kubera ko ise yaramubujije. Bavandimwe Islam, muri baraka za Jabir ibn Abdullah biba bigoye kuvuga Jabir umusobanura ntuvuge se Abdullah ibn Haram, biragorana ko wavuga Jabir ntuvuge se, kuko se ari mu basahaba b'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala yanditseho yuko bazabona ibyiza by'isi bakiri mu nda z'abanyina, ni ukuvuga ngo yari mu basahaba beza. hadha alladhi nuridu an naqul. Ise twavuze ko bigoye kuvuga Jabir ntuvuge se. Ise Abdullah ari mu basahaba 70 babandi bavuye i Madina bagiye kwemerera mutume gukora iriya bay'atul aqaba athani. Babasahaba 70 bagiye kwemerera mutume yuko aze noneho yimuke, bazamurinda, bazamuhereza aho kuba, bazamwakira, bazamubanira, bazamuvuganira i Madina. Ari muri bariya basahaba 70 bakoze bay'a ya Rasul sallallahu ya Aqaba i Makka qabla al-hijra. Ari mu bari batoranyijwe kugenda gushigikira ar-Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Abdullah ise wa Jabir yarwanye urugamba rwa Badri, kandi birazwi yuko Allah subhanahu wa ta'ala yababariye abarwanye urugamba rwa Badri. Nada ibnahu bil-layl fi ghazwati Uhud. ku rugamba rwa Uhud yahamagaye umwana we Abdullah, aramubwira ati ya bunay, mwana wanje, ma urani illa maqtulan ghada fa idha ana mitu faqdi anni duyuni. Yambwiye ati mwana wanje, ibyo ndi kwerekwa ejo ku rugamba rwa Uhud nshobora kutagaruka, nshobora gupfa, ndi kubibona, cyangwa se ibyo ndi kwerekwa, cyangwa se uko bigaragara. Ati ndamutse mfuye ejo uzanyishurira amadeni. Angavanye n'Abasilamu harimo umuntu ugihomeka, ugifite gutekereza ejo he hazaza, tekereza ku Mana. Ideni nyaboneka rishobora gutuma utinjira muri aljanna vuba vuba, umuntu aba agomba kwishura ideni. Ati rero nimpfa uzanyishurire amadeni. Aramubwira ati wastawsi bi akhwatika khaira, ati nkugiriye inama uzite kuri bashiki bawe, uzite kuri bashiki bawe. Bavandimwe Islam,
umuntu w'umugabo ahari hose kwita kuri bashiki be ni ingenzi cyane. Abadamu uko bakora uko ari kose, uko babitangaza uko ari kose, uko bagira amafaranga uko ari kose, basaza babo ni ingenzi kubitaho no kohereza amakuru yabo, abenshi na benshi dore ko nta n'imbaraga baba bifitiye. Ise rero amubuza nahahu ayashhada alwaqa, amubuza kuzitabira urugamba rwa Uhud. Aramubwira ati wallahi laysa huna ahab بعد الرسول صلى الله عليه وسلم منك ولولا أن لك أخوات لأخذتك واحتسبتك أن تقتل بين يدي شهيدا رضي الله عنه. الله أكبر. يوم جاءت مانا وان جابر ينقوي يبتازا كوبا أتي نامون هنزن يوم يا رسول هاو فهو يكون داغ الرسول كل شمعنا ناوي nta muntu nkunze nyuma ya rasulu nkawe. Iyo bitaza kuba ari bashiki bawe, Abdallah ise wa Jabir yarabyaye abakobwa benshi, tuzi ko ari bashiki bawe, nare kugufata tukajyana nawe ugapfana nanjye ku rugamba rwa Uhud. Padre Salamu rukumva abangaba bo ubuzima bwabo bari barabuhaye Allah, ntabwo ari nkatwe umuntu yumva kuzira Imana cyangwa se guhozwa Imana. Urabizi abantu badashaka Imana, badashaka sunna, bo bahora barekereje, bahora bahangayitse, bahora bari kwirukanka ku bantu bakwigisha abantu sunna, bahora tekereza ibitekerezo nk'ibyo ngibyo. Ariko abantu ntabwo bagomba kugira ubwoba mu gihe umuntu ntacyo yishinja, umuntu ntacyo abona, kuvugira Imana gusa ko umva uyu ngara mugiye ati iyo bitaza kuba ari bari abashiki bawe ndi gutinya ko basigara badafite uwo kubareberera, mba ngutwaye tukajyana kuri Uhud ugapfa uri shahidi, ugapfa uri shahidi, abantu bakubona ugapfira ku rugamba. Rero iramubujije Jabir asigara mu rugo kubera icyo ngicyo. None Abdallah ise aragenda aza kuzagwa Uhud, niho yapfiriye zahidan ani dunya, yarataye isi umugongo. Wa judia anfuhu, bamukase izuru, wa qut'at udhnahu, bamukata amatwi, yani bamwishe urupfu rwongurwo rw'agashinyaguro cyangwa se rubi. Wasumiya bi dhalilil malaika, noneho biranazwi yuko ari mu bantu byavuze yuko abamarayika umurambo we bari bawukikije bawutwikiriye. Allah subhanahu wa ta'ala yagaragaje abantu nk'aba ngaba muri aya zitandukanye, tukava nko muri surati Tauba. Allah yerekana abantu bamumenye bakamwitangira kuri aya 20, aravuga ati alladhina amanu, ngo babandi bemeye abavuga ibigwi, wahajaru, barangiza bagakora hijira. Abangaba ni bari bavaga Makka bagiye i Madina, wajahadu fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim. Hano bose binjiramo, yaba reba Makka ya Madina n'abandi, ngo bitangiye inzira ya Allah subhanahu wa ta'ala hakoreshejwe imitungo yabo nabo ubwabo. Ngo a'zamu darajatan 'inda Allah, ngabangaba urwego rwabo ruri hejuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ngo wa ulaika humul faizun, kandi ngabangabo nibo bagize intsinzi. Kubera iki? Yubashiruhum rabbuhum birahmati minhu, ngabangabo Allah subhanahu wa ta'ala yabahaye inkuru nziza. Allah subhanahu wa ta'ala umuremyi wabo yabahaye inkuru nziza imuturutseho. Inkuru y'iki? Inkuru nziza y'ibyo bikorwa bagenda bakora. Yubashiruhum rabbuhum birahmati minhu, inkuru nziza y'impuhwe Allah azabagirira. Wa ridwanin, Allah no kwishimirwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Murabizi ko Allah subhanahu wa ta'ala namara kwinjiza abamukoreye neza muri aljanna, azababaza ati ese hari ambongerera ibindi? Bavuga ati ya Allah twabonye twishimye. Ariko Allah ababwira ati reka mbahereze noneho ibyishimo, yani mbishimire, reka mbahereze uko bishimira. Nibwo azakuraho ipaziye cyangwa se urusika, noneho bakamureba imbona nkubone, bakamureba Allah subhanahu wa ta'ala. Ngo nta kintu kizabashimisha nk'icyo ngicyo. Allah subhanahu wa ta'ala azabishimira uko bishimira, kudafite ukuzongera kubarakarira na gato. Dusaba Allah dushyire mu Bayisilamu biza. Allah aravuga ati abo ngabo wa jannati lahum fiha na'imun muqim, ngo nijuru
bazaba barimo rifite inema zose zitandukanye zose zuzuye kandi ngo bazabamo ubuziraherezo. Dusabe Allah dushire muri abo ngabo barimo abangaba ba Abdullah ibn Haram ise wa Jabir. Allah aravuga ati kuri 22 ngo khalidina fiha abada, bazaribamo ubuziraherezo. Inna Allah indahu ajrun azim, mu byukuri ibyiza bya Allah subhanahu wa ta'ala birahambaye. Bavandimwe Islam rero umva ko izi ni inkuru nziza Allah yabihereye. Murabizi yuko uyu Abdullah ibn Haram ise wa Jabir ageze muri aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala ngo yaramuvugishije imbona nkubone gutya, aramuvugisha yani hagati ye nta paziya irimo, aramuvugisha. Noneho yifuza kuba yagaruka ku isi ngabahe inkuru nziza, cyangwa se ngo yongere yicwe kuri jihadi, yongere asubire mu ijuru, yongere agaruke, yongere yicwe kubera ibyiza yarabonye muri aljanna. Ariko Allah subhanahu wa ta'ala mubwira yuko bitashoboka kubera ko wamaze kuryinjiramo atakongera gukora iki kuri sohorwamo cyangwa se kuri sohokamo ibyo byiza bya aljanna. Bavandimwe b'Islamu rero aya na magambo meza cyangwa se ni ibyiza byaba basangira ngendo binwe Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Noneho Jabir kavuga se uko twavuze ngo biragoye kuvuga Jabir ntuvuge se bitewe n'ibi ngibi. Inama cyangwa se umurage yahawe na se yarawukurikije, aza kuzarongora fatazawaja mar'atan kabiratan, aza kuzarongora umugore arongoye umugore ukuze. Faqala lahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, inwa Imana iramubwira iti hal tazawajta bikran tula'ibuha wa tula'ibuka, kuki Rasul amubwira ati warashatse ati ndashatse. Aramubwira ati nizere ko warongoye umwana ukiri mutoya w'umukobwa. Aravuga ati hoya, ati narongoye umugore mukuru cyangwa se ukuze. Rasul amubwira ati iyo uza kurongora umwana ukiri mutoya mukajya mukina, iyo mwana urongoye ukiri mutoya bakina n'umugabo we baseka bakirigitana n'utuntu kwa gutyo, ariko umudamu wamaze gukura iyo mikino hari igihe kuyimujyanaho ushobora gusanga adashaka kuzana iyo mikino aho ngaho, ahubwo ari kureba ukundi bago nakari gaciyemo namna. Aramubwira ati qala ya Rasul Allah, ambwira yewe ntumwa y'Imana, inna abi taraka li akhawat qila kana 9. Aramubwira ati data yansigiye abana b'abakobwa bivuga yuko ngo bari 9. fakhtartu an atazawaja imra'atan kabiratan aqilan hatta taquma ala sha'nihinna. Avuga ati nifuje ko nabonye ko byakabaye byiza ndongoye umudamu ukuzemo gatoya kugira ngo amfashe kubarera ugifite ubwenge, kuko nzanye ukiri mutoya batangira kugufuhirana udukigo two gufuha ugasanga ntabwo bareze neza. Ariko umuntu maze gukuraho gatoya ebana ubuzima hari igihe aba yarabunyuzemo ugasanga ariturije abana b'abakobwa akabarera neza, ntajye mu byo gufuha nk'umwana ukiri mutoya. Aho ngaho ndakeka biri kumvikana. Wasuya yase yarayubahirije, yiyima amaraha yo kuryoherwa muri ubwo buryo, ashaka umudamu ukuzeho gatoya kugira ngo amufashe kurera bashikibe. Ikindi nuko ideni rya se yararyishuye, yahinze ibiti by'itende rimwe na rimwe bikajya bimera ubundi ntibimera, ko yaragerageje asaba na Rasul sallallahu ko yamusabira kuri Allah subhanahu wa ta'ala ku mirimo ari gukora y'ubwo buhinzi, Allah agashiramo baraka, noneho kazabona uburyo yakwishura ideni rya se. Nabyo yarabikoze. Bikanavugwa yuko mu bindi yavuzweho nuko umunsi umwe Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yigeze kumubona ari ku ngamiya, ariko ingamiya wabonaga ko inaniwe. Noneho Rasul aza kuzamubwira ati wayingurishije. Jabere arabyemera n'umutima, ariko amuha amafaranga y'iyo ngamiya, n'ingamiya arayimusubiza. Ibi nabyo bivugwa yuko Rasul salama yabikoze. Jabere rero yabaye i Madina abana n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yufariquhu safaran wala hadaran, ntago yajya akunda gutandukana n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaba intumwa y'Imana iri ku rugendo bakundaga kujyana, yaba ihari iri Madina itari ku rugendo, Jabir akaba ari kumwe na Rasul sallallahu alaihi wasallam.
twabonye yuko Jabir ingamba Rasul yarwanye bari kumwe none ahifazi hafidh al-athar wa hafidh al-akhbar ahifazi amahadisi n'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuko birazwi yuko n'abari mu basahaba bivugwa yuko bakiriye hadisi nyinshi kwa ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ubwo nyuma ya Rasul sallallahu alaihi wasallam amaze gupfa, Jabir yagumye i Madina mualliman annas as-sunan wal athar, yagumye Madina yigisha abantu sunna n'amahadis, akora halaka cyangwa se ishuri mu musigiti w'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ryigisha ahadith n'amategeko hamwe na sunna z'Imana Muhammad sallallahu kugeza mu mwaka wa 73 min al-hijra, aribwo Jabir ibn Abdullah nawe yaje gupfa, apfa afite imyaka 94, asarizwa fasalla alayhi Aban ibn Uthman, asarizwa na Aban ibn Uthman wari amiri w'i Madina muri icyo gihe. Bivugwa yuko ko Jabir kana Jabir radiyallahu anhu akhiru as-sahaba mauta fi al-Madina wa akhiruhum dafnan fi baqi'iha. Bivugwa yuko Jabir nk'icyo bivugwa yuko ari umusahaba wa nyuma wapfiriye i Madina, bikanavugwa yuko ari nawe wa nyuma wahambwe hariya Baqi'. Abaja i Madina barahazi Baqi'. Bavandimwe Islamu, reka mbashimire inshallah kuri kino gitoya twari twateguye muri isomo. Ndakeka ryatubereye isomo ryiza. Dusabe Allah subhanahu wa ta'ala atwakirire, anatubabarire, anadugumye kuduhereza ubumenyi bwiza kandi budufitiye akamaro. Wallahu a'lam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.